Njye ntabwo ko nshaka inzu yo kugura, ntabwo ari inzu yo gukodesha. Wumva ushaka kwishyura angahe? Ariko se bundi buriya iyi nzu ni iyanyu? Inzu ntabwo ari iyacu, turabakomisiyoneri. Niba ushaka bosi turamukuzana. Ngira vuba niwe nshaka rero. Kugira ngo tuguhuze na bosi ni 300,000. 300 ntabwo ari ikibazo. Ni nka 600. None kuzamuye. Wowe uvuze 300 kandi atari ikibazo, nshyira kuri 600 kugira ngo nabwo bitaza kuba ikibazo. Mbere yacyo turamanuza. Okay, 600 nayo ntabwo ari ikibazo. Umva, ni nka 800. Wikirirwa wijijisha cyane, ni akamiliyoni konyine. Ahubwo vuga tukubwire nomero: 07 078. Twigende, twigende. 079. Tugende. Ako se mubaze. 078 59 445 87. Ese imibare ni ikuzimu kuri kuyinamaga. Twigende. Oya, akose. Akusimanika ryaseka manzi nkubaza imbere namwe. Urabona inzara umuntu azayigendana kugeza ryari? Inzara imeze nabi, inzara imeze nabi, inzara imeze nabi. Gute umuntu yifata akamara icyumweru cyose atararya? Urabona ko n'akantu basi ngo yihumurize, yumve n'umukire atatse ngo yihumurize basi ahandi. Kandi shabu hari umukire ugaramye n'uruda rusize. Yarusize imbere sha, yahaze n'ibiryo barimo barabimena cyangwa bagaha imbwa. Basi nta n'umuntu umuntu yagurisha akayoka yawe n'ibice. Kugira tangiye urifata ugiye kugurisha umuntu wowe wasaze. Shaka ikindi gitekerezo sha, ahubwo dutekereze igitekerezo. Urabizi igitekerezo? Tujye kwiba. Ubuse kuko ushonje urabona wajya kwiba ugaterura iki, ugashobora iki? None se nyine ngenda kubaza ikintu, nkubaza ni ikintu, turakora iki? Kwiba ushobora kwiba bakagufata bakaba banagukubita. Ahubwo reka nkwereke, njye nungutse igitekerezo. Reka nkubwire igitekerezo kandi uraza gusanga ari igitekerezo cy'inyamibwa. Biratangiye, tuba muri izi karitsiye, karitsiye yose turayizi, abantu baba bagiye ku kazi turabazi, urumva niwe wese tuba tubizi, karyasi ziba zikora mu gipangu tuba tuzizi. Reka nkwereke, reka dushake inzu tugurisha. Tayari. Ko bashobora kukwica, urumva bakwica gute se kandi batakuzi? Urabizi icyo gitekerezo ni icyanyacyo, ahubwo inzu turayikurura. Inzu se, inzu nakwirirwa tujya kure. Njye no kuzanya ahangaha ngira ngo banze wumve ibitekerezo byawe, numve niba igitekerezo cyawe nabipanze, kuko amafaranga tugomba kuyabona tukaba twahita twubakamo n'inzu. Ndebe. Okay, inzu ndayibonye, inzu urayibonye kandi ariyo nakuzanyeho. Ahubwo iyi nzu Ako musaza, ushobora kuyigurisha bakaguha nyoko. Hanyuma wowe nanyo kugira se. Bande. Ahubwo reka nkwereke. Buriya kuyigurisha ikibazo cyaba ari icy'umuntu tuyigurishije abivuma. None se ikindi gitekerezo nari ngize, ko nta mfunguzo dufite turamuriza igipangu? Ukingura karyasa ziduhe wawe. Hasi undi wa mugabo. Ahubwo ikindi gitekerezo nari ngize, bro, iyi nzu urabona ihagaze nk'amafaranga angahe? Iyi ngiyi se, bitewe n'inzara dufite, kimwe 30,000. Ngiki. Ahubwo se karya, reka nkubaze ikibazo kimwe: kuba ufite inzara ni ngombwa n'ubwenge bwawe bucuramye bujye mu mutima? Mbese reka mbanze nkubaze. Reka njye ngomba gutekereza amafaranga make. Dore impamvu tugomba kumuca amafaranga make: Ibintu ni birakomeye. ukugira ngo abe aduhaye avance. Kugira ngo abe atwizeye, tumuca amafaranga menshi ushobora guhita tuvuga ngo dusinye, duhita tumuha ibipapuro ako kanya. Ako uzi ko niyo waba uri kurota ayo mafaranga utayatanga kuri iyi nzu? Nyine ntabwo wayatanga, hanyuma se n'iyawe? Wese ni iyawe. Ugiye kuyiba. Nkaho rero Niyo mpamvu niyo mpamvu ugomba guca amafaranga menshi, amafaranga afatika. Kugira ngo atanabivumba. Aho uzi kare nubwo se umukara n'ikigoryi ari kugitekereza. Noneho n'ikirenzaho ugahita umuca 25. Wowe wari urimo uramuca menshi gusa. Gatangira, reka nkubaze noneho, reka nkwereke amafaranga tugiye kumuca kugira ngo duhite tugenda tuzane ibipapuro duhite tumutubura. Urimo satani. Urumva ase ubundi arava uwo turi butubure? Ntabwo twamubura. Hari igikirenze hano hepfo. Ariko nanjye hari icyamamagaye kirambwira ngo ngishakire. Aho niyo wumva ahubwo utangiye kugira ubwenge. Uwo nguwo turamukutira mu gafuka, araduha nka miliyoni n'igice y'amadolari. Ayo niyo nari nabaze pe, neza turahujije. Ariko rero reka nkubwire, ariko rero wayaba uretse gato, uzi ko usigaye uzi ubwenge, usigaye utekereza ibintu bizima, mbanza utakijya utubuno tw'ingurube. Ye, nawe se wajya ngo ngire ubwenge bukaraze nk'ubwo bwawe, wajya ngo ni ikintu. Okay, uretse gato. I want peace. I want problems always. Biragaragara ko uwa mbere abonetse. Uyu nguyu noneho turayamuriye. Ko mbona ari igihone se mu muhanda? Oya, ni igihone mu muhanda. Reka nyine, reka tumwereke ko OG tuba turi abana b'umujyi. Ase wigatekereza umuntu nkuriya yakikura miliyoni n'igice y'amadolari? Reka turebe wenda ko ubu, reka turebe ko ashobora nko kuza tubaze. Reka dutegereze. Ceka ceka. Aho kumeze nk'ikigoryi bite byawe. Kakubayeho. Basha ishagashaho urw'intoryi zawe. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Ako. Rero mva babwira igihe abantu nkamwe ubundi abanyafurika ngewe umuntu ajya muncaga. Hanyuma wowe uri iki kumwe uri kuvuga ikinyarwanda? Mva ngende mu diaspora wujuje oje wujuje ibyangombwa. W'ikigoryi ariko. Mva nkubwire rero akagabo nigeze Akagabo ni so nk'iya mana akagabo gahari. Gutangira kutumenyera mbere na mbere turakwiyamye komeza. Wowe nubwo wihuje ntabwo nagiraga. Ntiwabwiraga ko ni umuntu turi kumwe. Reka ngwire ntuze we. Umva rero mbabwire mwangegera. Kayingegera ni bene wanyu iri kumwe na so bari gusundanira ku muhanda. Umva imbwa y'imbesire ukuntu itangiye kutumenyera. Urusatsi rwe ruyinanira. Nkawe mbere na mbere ubundi wakabaye urasa ku ngingo ikikugenda ugakomeza. Kuko twebwe tuba turi mu kazi, tuba dufite ibintu turimo turakontorora muri uyu mujyi wacu muri izi karitsiye zacu. Aka kanya vuga ikikugenza ugabanye utugambo dore no two dutuma ugira igitwe kinini. Icyumba nyine icyumba bazanye abantu bari mu kazi babyuka bashingana ahangaha ku muhanda. Niko kazi kacu. Uzi dukora akahe kazi? Ntakuzi. Akazi kanyu no kurwa muhagaze ku muhanda. Niko kazi kacu. Mugahembwa. Birakureba. Ntabwo bindeba. Uratugaburira. Ukamvura mbabwe mwangegera. Nako mwatugabo mwe. Nako mwanzere. Nako mwabagabo mwe. Ikintu njye ndi kubabaza n'ikigiye. Ubu tuvugana n'ahangaha uvuye muri Amerika. None kugira tugufashe iki? Ndashaka yatumarira iki? Ndashaka inzu, mbonye ino nzu mbona ndayikunze, nshaka kumenya amakuru yayo. Hanyuma ni iya so. Ukeka ko ni abantu bayibamo? Aya ni inzu, mba ndayikunze wajya ukubaka iyawe. Muri Amerika uvuye nta nzu zari ziriyo. Ubundi ndi kubabaza rero. Abantu ubundi batasohotse mu gihugu, batasohotse muri Afurika ngo bajye kwigira ibigoryi bagaruke bongere gufata ubundi bwenge, twongere tubahe ubundi bwenge komeza. Hari icyo ndiko kubwira iki ngiki. Abantu batasohotse muri Afurika ngo bagere ubundi baravuga ngo kanyoni katagurutse ni kamenya ubweze. Nta wanzererezi we. Inzu nayikunze niyo mpamvu ugiye kuyigura. Nyine urayigura abayibamo ntabwo ari aba. Nyine mbasohoremo nyijyemo kwa neza. Ubatuze kwa sose. Bajye gutura mu gishanga. Urumva ufite ubwenge wowe wasohotse ukamenya aho bwaze urumva wari wowe ufite ubwenge. Umva ubwenge ndabufite. Muri make uje kwimura abantu. Buri muntu wese inzu upfa kuba yikunze agomba kutasohoka. Hanyuma se sha wabanje ukimura ubwenge bwawe ukabukura mu kirenge ukabujyana mu mutwe mbere yuko wimura abantu. Kadatekereza katamenya umuntu bahagararanye ngo kamuhe agaciro akeneye. Wabanje ugahindura imyumvire yawe. Ninde wakubwiye ko njyemo umuntu agaciro wapfuye uhagaze? Hanyuma umuntu wapfuye ahagaze muri twe ninde? Winde ibyo wavuze byose ni ukuri. Umutwe wawe biragaragara uracuramye wagira ngo ni ishu. Mu mutwe nta kintu kibereyemo. Ubu ngubu ziba mbanze nkubwire. Ubu ngubu turutse turukuraje nguje kwimura abanyarwanda. Ariko se bwana nubwo umuntu yakabya uwo mugabo nako akagabo uwo nabi kigoryi nuko nabi kigoryi. Agaburirwa ibisiga ku manyo. Ntabwo ndakagabo kasi. Ukiyumva mbabwire reka gucyocorana no guterana amagambo tubivemo. Utubwire ariko utaje kwimura abanyarwanda. Nakuze nabwo ngo ntabwo mbimura abo ndabavana mu nzu barimo mbashyira ahandi iyo nzu barimo nyigure. Okay. Reka mwereke rero. Urumva ufite gahunda yo kugura inzu. Ahubwo se nta kuntu ushobora kuyikodesha ukayiba mu gihe washaka kuzasubira kwa nyoko ukayisiga amezi yawe akarangira ugahita utumuka ugasubirayo. Mvugo yigwaye kandi nanone. Njye nabwo ko nshaka inzu kugura ntabwo ari inzu yo kukodesha. Urumva ushaka kwishyura angahe? Ariko se bundi buriya inzu ni yanyu. Inzu ntabwo ari iyacu turabakomisiyoneri. Niba ushaka bosi turamukuza. Ngira ko niwe nshaka rero. Kugira ngo tuguhuze na bosi ni 300,000. 300 ntabwo ari ikibazo. Ni nka 600. Hello. None kuzamuye. Uzi uvuze 300 kandi atari ikibazo nshya kuri 600 kugira ngo nabwo bitaza kuba ikibazo. Mbere yaki turamanuka. Okay 600 nayo ntabwo ari ikibazo. Umva ni nka 800. Wikirirwa wijije cyane naka miliyoni konyine. Ahubwo vuga tukubwire nomero 0778 twigende twigende. Tubaze 079 Ako se kugira mushaka tugende. Ako se muwaza 0785 9445 87. Si imibare niyikoze kuri kuyinamaga. Twigende. Ako se 079. Niyo ako se imibare niyikoze muri kumbwira niyo kumaze iki. Ako se tugabo kuki mwiyumva ubigeze aho ngaho. Ukomeze nk'ikigoryi bite byawe.